nizere ko umeze neza, nizere ko Kristo akomeje kukurinda aho uri, nizere yuko ubuzima bwose waba urimo gucamo Kristo ari mu ruhande rwawe. Uyu munsi rero nifuje ko tuze kuganira ijambo ry'Imana rigaragara muri Petero wa kabiri igice n'icya mbere umurongo wa 19. Ijambo ry'Imana riravuga ngo nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera, kandi muzaba mukoze neza ni muryitaho, kuko rimeze nk'itabaza rimurika ahacuze umwijima rigakesha ijoro rikagezaho inyenyeri yo mu ruturuturu izabandurira mu mitima yanyu. Amen, amen. Uyu munsi ndashaka ko tuganira kuri rino jambo, ndashaka ko wongera kumenya agaciro k'ijambo ry'Imana, ndashaka ko wongera kwita ku ijambo ry'Imana. Akenshi mu buzima bwacu tubayeho bwa Gikristo, tubayeho nk'abantu bajya gusenga baterana, ariko mu by'ukuri ijambo ry'Imana ntabwo turiha agaciro gakwiriye karyo. Uyu munsi rero ndashaka kukubwira ko iri jambo utarimo guha agaciro rikomera ku manywa na nijoro. Iri jambo utari guha agaciro niryo ribitsemo ubutumwa bwawe, niryo ribitse ubuhanuzi bwawe, niryo ririmo icyo Kristo agushakaho. Niba uri umukristo, niba warakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwawe, ni iki nicyo gihe cyo kongera kwicara ugatsindana n'Imana mu ijambo ryayo. Benshi mutekereza mvuga ngo numva abandi Imana ibavugisha, ariko nge nijye imvugisha. Yakuvugisha gute udasoma ijambo ryayo? Yakuvugisha, yaganira nawe gute utabasha kumenya icyo Kristo yasize avuze? Uyu munsi ndashaka kugira ngo wisuzume urebe ese ni ryari mfata umwanya wanjye ngasoma ijambo ry'Imana, ni ryari mfata umwanya wanjye nkajya ahantu hanjye nkicara nkabumbura ijambo ry'Imana. Iri jambo riratubwiye ngo ribasha kumurika, ritanga umucyo, ritanga ubuzima. Nujya mu ijambo ry'Imana, nutinda mu ijambo ry'Imana, ndakubwiza ukuri ubuzima bwawe buzahinduka. Sinirengagije nawe utarakira Kristo nk'umwami n'umukiza, iki ni cyo gihe cyawe. Mwemerere ahindure ubuzima bwawe, mwemerere ahindure ubugingo bwawe, kuko nibwo uzabaho mu buzima buri mu mucyo, nibwo uzabaho mu buzima ubereye icyo Imana yakuremeye. Shalom, shalom.